Muri iyi minsi icyorezo cya COVID-19 gikomeje kugenda cyongera ubukana hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu, ni nako inzego zitandukanye z'ubuzima zirimo zigenda zisora imibare y'abicwa n'iki cyorezo, abacyandura ndetse n'abagenda baremba ugasanga bariyongera. Ibi byatumye dushaka kumenya bakurikirana ubuzima bw'aba barwayi ba COVID-19 umunsi ku munsi, maze by'umwihariko abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza bo bakurikirana cyane cyane aba barwayi ba COVID-19, aho twanyarukiye ni ku bitaro by'akarere ka Nyarugenge maze tuvugana n'umuyobozi ushinzwe abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza muri aka karere, akaba ari Madame Uwizerwa Clarisse, adutangariza ko bari gukora akazi kenshi kavunanye kandi kari gusaba ubwitange bwinshi. Ni akazi yagereranyije nk'umusirikare uri ku rugamba. Avuga ko byibura ngo umuforomo umwe ari kugenda yita ku barwayi batanu, mu gihe byibura kuri bo umuforomo umwe yise ku murwayi umwe, ngo ibi byafasha, ariko ngo kubera ubuke bwabo ni ikibazo. Yanongeyeho ko ubu muforomo aravura ariko akongera akaba n'umurwaza nk'uko yabidutangarije. Navuga hano mu bitaro byacu imbogamizi n'ubundi biraza biganisha ku mwari w'abanasi dufite abaforomo n'ababyaza bo mu bitaro hano ntaguhagije payirapo y'abarwayi dufite barembye. Dufite indembe nyinshi, murabizi ino bitaro byakira abarwayi barembye, hahandi usanga tuba twifuza ko umuforomo umwe yakwita ku murwayi umwe urenze, ariko ugasanga ntibiri gukunda. Turafata umuforomo umwe akita ku barwayi batanu barembye, urumva ni imbogamizi. Ntago zakeya twifuza ku murwayi, intego twihaye ntago tuba turi kwigeraho neza bitewe n'umubare muke w'abanasi. Navuga ikindi, wenda navuga ni akazi kenshi dufite. Nuvuga ngo muri iki cyorezo murabizi neza ko mu buzima busanzwe ibindi bitaro bagira abarwazi, aho umurwayi ajya mu bitaro akagira umuntu umugeraho akamubwira ati nkeneye aka ngaka, akajya kumuzanira amuhereza aka akamuhereza. Umurwaza mu buzima bwa buri munsi wenda mu bindi bitaro hari aho babyemera, ariko usanga hano twebwe umunasi arakora navuga nicyo twita nursing care ku murwayi, buri kimwe cyose nitwe bireba. Hanyuma rero iyo dukora ibintu byose kuva kugabura umurwayi, tukoza umurwayi, tukamuhereza ya miti, tugakora n'ibindi byinshi akeneye, biba bikeneye umubare munini cyangwa se umubare w'abanasi uhagije. Rero imbogamizi n'undi ni akazi kenshi abanasi dufite ko gukora ibintu byose ku murwayi akeneye, ahahandi tuba tudafite n'umurwaza, tugatangira dusasa, tukoza umurwayi, tukamugaburira, tukajya no muri parike ya clinique tukamuha imiti, ibyo dogiteri yavuze tukabishyira mu bikorwa. Kuba kandi bagenda bakora kano kazi ariko nanone ugasanga baragenda bahura n'abarwayi cyane, yavuze ko iyo barwaza kandi bakanavura ngo baba birinze, ariko ngo imodoka bagendamo cyangwa se mu rugo basubiye mu miryango ngo bashobora kuhandurira. Ntabwo COVID yandura ireba abantu bo hanze gusa, n'abaganga natwe dushobora kuyandura tutakurikije ingamba zo kwirinda COVID. Aha ngaha mu bitaro byacu ntago navuga kwandura biri hasi cyane kuruta uko nakwandurira hanze. Hanze niho ndi muri high risk. Iriya modoka ngendamo ndi muri high risk cyane kurenza uko njye nakwandurira ku murwayi. Iyo ngiye ku murwayi mba nirinze, mbafite ubwirinzi buhagije ku buryo ntashobora kwandura iki cyorezo, ariko iyo nsohotse hanze ngiye muri resitora, ngiye mu modoka, ndi mu muryango, niba umugabo namusanze mu rugo ashobora kunyanduza buriya, ntabwo uvuze ko ndi bwandurire mu kazi. Rero dufite n'abastaff ari kugenda bandura, ariko ntabwo ari umubare munini, gusa n'abanduye iki cyorezo turabavura bagakira hanyuma bakagaruka mu kazi. Yagarutse ku bagera kuri batanu ubu ngubu barwaye nabo bari kuvurwa muri ibi bitaro, abandi ngo barorohewe. Akavuga ko ari ikibazo dore ko bihita binasigamo icyuho ugereranije n'umubare w'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza baba bafite, havuyemo batanu ngo ni izindi mbaraga zidasanzwe. Aha ni nawe ashimangira ku bijyanye no kuba umunasi cyangwa se umuforomo arara ijoro inshuro ebyiri zikurikiranya. Mu buzima busanzwe hano turi abanasi ntabwo duhagije, umubare w'abanasi ni bakeya, pa raporo y'abarwayi dufite bo kwitaho ni abarwayi benshi, pa raporo y'umubare w'abanasi dufite hano mu bitaro. Ugasanga rero ingengabihe bafite cyangwa se timetable bakoresha igoye, bitukabyanisha n'uburyo bwa transport, aho umuntu arara amazamu abiri yikurikiranya, vangwaje uyu munsi arayizamu, umunsi ukurikiye n'ubundi ari bwongere kurara izamu, urumva ko buracya bamucyure nibamugeza mu rugo saa yine, saa cyenda bajye kumuzana nanone ngo aze kugaruka kurara izamu. Nibyo bitugoye. Kuba amazamu abiri akurikiranye bituma n'ubundi wa munasi agira navuga stress yo guhora mu nzira,
bazamutwara mugarura ku kazi bitewe n'umubare w'abanasi bakeya dufite mu bitaro byacu. Ni ikibazo inzego zitandukanye by'umwihariko urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU rukunda kubakorera ubuvugizi ruvuga ko ruhora ruganira n'inzego zitandukanye z'ubuzima arimo Minisiteri y'ubuzima kureba icyakorwa kugira ngo aba baforomo n'ababyaza babe bakongerwa hirya no hino mu bitaro noneho by'umwihariko muri aka gace baba bavura COVID-19 ariyo bibanzeho gusa bakavuga ko akenewe izindi mbaraga zidasanzwe ku bitaro bya Nyarugenge binakira abarwayi ba COVID I Kigali na Lisarese na Yurusha Maboko BTN TV. Aba baturage bo mudugudu watonero n'igice cy'umudugudu wa Nyakabingo yose yo mu kagari ka Nyamagana mu murenge wa Remera bavuga ko bamaze amezi asaga biri ntamazi bafite mu ngo zabo. Ibyo banavuga ko bagerageje kuvuga iki kibazo cyabo ngo ntibasubizwe ngo bagakeka ko intandaro yo kuba iki kibazo kidakemuka ari ukutumvikana hagati y'umuyobozi wa Sake wa Ngoma ndetse n'ushinzwe ibikorwa by'amazi. Ibikomeje kubagiraho ingaruka zitandukanye. Tumaze amezi biragira muri atatu twahamagara mu buyobozi bwa Sake ntibagisubije igisubizo baduha. Ariko ikigaragara umuyobozi wa Sake amakuru twabashe kumenya nuko ari undi muyobozi mugenzi ushinzwe iby'amazi batabasha kumvikana. Inayo impamvu ikomeye iri ntabwo tuzaho bipfira nta gisubizo baduha baravuga ngo baraza kureba ariko ntabwo baraza ngo bakemure ikibazo gifite cy'amazi kuko tumaze amezi abiri nta n'igitanyangato. Ubuzima bwarahagaze neza babaho nta mazi ufite mu rugo abana ntibabona umwanya wo kujya gukora indi mirimo kwera gushakisha amazi usanga bagiye kuvoma amazi birohitse iyo ngiyo ugasanga imirimo yahagaze abana ntibabona uburyo bigamo ntibabona mbese ubuzima bwarahagaze muri rusange kwera ikibazo cy'amazi yabuze mu mudugudu wacu. Guhera mu kwezi kwa gatandatu ntekereza ko aribwo twagize ikibazo gikomeye ari nabwo gye natangiye kubiremarika cyane kuko mu kwezi kwa gatandatu ndabyibuka neza twavomye iminsi ibiri gusa ngira ngo namwe murabibona robine zarumye uretse guhindura matiyo yanaguye umugese ngira ngo namwe murabibona kandi ayo mazi nayo udafite yakuzanira ijerekani kugera hihagaza amafaranga hagati ya 250 ni igiciro gikomeye kuko niba nkoresha amabido hagati ya 6-10 nk'abantu boroye bafite amatungo nk'inka byo biba bigoye uburyo bwo nyine urabizi amazi ni yakora iyo tuburira amazi amatungo abo urumva agira ikibazo gukaraba kumesa usanga nyine bitugoye cyane amazi hano kubona naho yagura ni ikibazo nta naho wayigura ni kuri cyose no kuyabona ntago babyoroshye iyo abonye ushaka guhagarara ngahe ibido ku munsi ni 200 ibidimwe nawe noneho tekereza nk'amatungo utekereze n'abantu dukoresha ni ibintu bikomeye no gufura ni ikibazo. Aba baturage baburiza kugusaba ko bahabwa amazi nk'abandi cyangwa ngo bagasobanurirwa impamvu ibitera. Icyo dusaba ni ubufasha bukomeye bakaduha amazi natwe kuko simbona impamvu rwose pe tutabona amazi. Twifuza ko ubuyobozi bwatubariza bakaza kureba ikibazo cy'amazi bakagikurikirana bakareba bakagikemura kuko turananiwe pe abaturage twavuza amazi dufite ikibazo gikomeye cyane. Mu byukuri twifuzaga ko twamenya amakuru y'amazi byibuze n'ibyo yageza rimwe mu cyumweru ko bakaduha amakuru kuko turari ijoro ryose dutegereje amazi ngaraza ntituyabona. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe isuku n'isukura basake mu karere ka Ngoma Gatera Kato Silver avuga ko iki kibazo cyatewe n'itijyana amazi kuri aka gasozi yangiritse kandi ko ngo mu gihe cy'izuba amazi akunze kugabanuka gusa ntirigeze asobanura igihe itiyo y'amazi izabonekera. Hari ku murongo wa telefone yego na amazi afite ari makeya y'izuba ryavuye amazi aragabanuka ahantu rero ni ahantu h'agasozi ntabwo amazi ashobora kuhasi turimo turashakisha uburyo hari pompe ubundi yazamurika kubera ko ari ku gasozi Ni ikibazo abaturage bavuga ko gikomeje kubahangayikisha ibyo basaba inzego zitandukanye kubafasha bakabona amazi dore ko ngo niyo bayabonye bayagura ku mafaranga ari hagati y'150 na 500
Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma.